nugera mu nzira ukabona ntufite icyerekezo, ntufite aho kujya, gusubira inyuma nta kintu byakumarira nk'uko byagendekeye Ezira, kujya imbere ahateye ubwoba, uzicara ubaza Imana ngo ese Mana mbigenze gute, kuko n'Imana itanga icyerekezo. Ndashaka kubaho gatoya ku buhamya bw'ibyatubayeho nk'umuryango. Umwana wa kabiri wacu wagize imyaka 9, yavukanye ikibazo, yavutse muri 2012, avukana ikibazo tuza kukibona muri 2015. Yavukanye ikibazo mu mutwe, amazi akajya mu nzira y'ijwi ntajye yumva kandi akiyongera. Abaganga birabayobera, turavuza, bidutera ubwoba, bakatubwira bati kandi amazi uko yiyongera nimugira ibyago akagira na contact n'ubwonko, umwana azaba debile. Muri 2015 baramubaga ngo bakuremo ayo mazi bashyiremo utwuma tuyanyunyuza tugira ngo umuti urabonetse. Bigeze muri 2017 biranga neza, bamubaga inshuro ya 2. Ariko Yesu ni umwami, haleluya. Bigeze ku mwisho wa 2019 turicara, twarasenze birumvikana, ariko tuza gutekereza nk'abantu, turavuga ngo ahari ni ikibazo cy'ubuganga bwacu butari ku rwego twishimiye cyangwa butari ku rwego rwo kuduha igisubizo, reka dushakishe inzira yo mu Buhinde. Turirukanse dushatse ibyangombwa, hafi yo kubibona baraduhamagara kuri immigration bati byabonetse. Tugezeyo bati ntibyabonetse. Ku munsi biri buboneke, ndibuka yuko madamu ari we wari wagiye kubireba, ari kureba televiziyo, bati mu Buhinde ingendo zahagaritswe bitewe na covid. Inzira ibaye umwijima neza. Arabimbwira, ndavuga okay, mpita nkontakta kuri Agakane Nairobi, nabo baranyihorera. Ariko sino kunyihorera, hashize nk'iminsi 2 bati ingendo Nairobi zirahagaze. Bigeze ku itariki ndumva ari 21 niba atari 19 z'ukwa gatatu, bati lockdown mu gihugu, nta kugenda nta kuva iwawe. Inzira itagaragara. Turibaza ngo biragenda gute? Umwana aradupfira mu maso, byibuze tutanamujyanye na Faisal cyangwa n'ahandi ngo apfire kwa muganga, aradupfira mu maso. Imana yacu kubw'ineza bitarondoreka watuzanye mu nzu yawe ko kudukunda. Tugushimiye kubw'amateraniro yacu, kuva yatangira twakubonye n'ubu turacyakubona. Tugushimiye umwanya mwiza tugezemo kugira ngo wongere kutugaburira bundi bushya. Dukeneye guhemburwa nawe, dukeneye gukizwa nawe, dukeneye kwigishwa, dukeneye guhinduka, dukeneye urukundo rwawe. Ngwino uyu mwanya nyagura ku ngoma wongere kwigaragaza. Simvuga ibyanjye ahubwo mvuga ibyawe, mvuge ibyo mbwirijwe nawe, nkubera igikoresho urangurure. Sinamenya ubukene bw'ubwoko bwawe ariko urabuzi, sinamenya urushye, sinamenya unaniwe ariko uramuzi. Nyemeranya guhora ku ngoma umukoreho, atahe yabonye ibyiringiro, waje arwaye atahe yakize, waje arushya aremere watahe yabonye ibyiringiro muri Kristo Yesu, kuko uri inzira, uri ubugingo, uri n'ijuru ryacu. Mwami wanjye, Mana yanjye, nyera umwuka wawe wera asobanura ibyo ntabasha gusobanura, nyemerera kuri ibyo ntabasha gukora. Nyemereranya guhora ku ngoma, waje arushye aruhukire muri we, kuko uburuhukiro bw'abakwizera. Urakoze byiringiro byanjye, urakoze yuko uri kumwe natwe, ubwiza bwawe budutwikire twese ahangaha mu izina rya Kristo Yesu, amen. Haleluya. Yesu ashimwe. Amazina yanjye nitwa Maniraga Theogene. Haleluya. Ndi umugabo, ndubatse, mfite umugore kandi yaje hano. Nahaguruke. Ndamushima kubera yuko yanyigishije uko bakizwa, anyerera imbuto. Aransengera, aramperekeza mu rugendo. Imana imuha umugisha. Yaduhaye umugisha w'abana 4, abahungu 3 n'umukobwa 1. Turanyuzwe. Haleluya.
hanyuma rero nejejwe n'Imana yuko uyu munsi yahisemo yuko mpagarara imbere yanyu mbabwira, kandi nanjye Imana ubwo ibagenderera nanjye ntisige. Reka twihute dusome ijambo ry'Imana hejuru yayo badusomeye. Turasoma mu gitabo cya kabiri cya Mose cyitwa Kuva ibice 3. Igitabo cya kabiri cya Mose cyitwa Kuva ibice 3. Turahera ku murongo w'10 tugere ku murongo wa 12. Hanyuma niturangiza turasoma muri Luka ibice 19. Dusome twihuta mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Imana ituma Mose kubwira Farawo ngo areke Abisirayeli. Nuko none ngwino ngutume kuri Farawo ukure muri Egiputa ubwoko bwanjye bw'Abisirayeli. Mose abwira Imana ati ndi muntu ki wahangara kwegera Farawo ngo nkura Abisirayeli muri Egiputa? Iramusubiza iti nukuri nzabana nawe. Ibizakubera ikimenyetso yuko ari jye ugutumye nuko uzakura ubwo bwoko muri Egiputa, mugakorera Imana kuri uyu musozi. Amen. Turakomeza muri Luka ibice 19. Luka ibice 19 turahera ku murongo wa mbere turageza ku 9. Luka ibice 19 turahera ku murongo wa mbere turageza ku murongo wa 9. Umutwe w'ayo magambo uravuga ngo ni ibya Zakayo. Yesu agera i Yeriko arahanyura. Nuko hariho umuntu witwaga Zakayo, yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi. Ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa, ariko ntiyabibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi. Ariruka ajya imbere yurira umuvumu ngo amurebe kuko yari agiye kunyuraho. Yesu arararama aramubwira ati Zakayo, ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Yururuka vuba amwakira anezerewe. Abantu bose babibonye barabyivovotera bati dorere agiye gucumbika ku munyabyaha. Maze Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu ati dore databuja, umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndamuriha 4. Yesu aramubwira ati uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu, kuko nawe ari umwana wa Aburahamu, kandi umwana w'umuntu yazanwe no gushaka no gukiza icyari cyarazimiye. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Tumaze iminsi dufite seri y'inyigisho cyangwa se intego nkuru y'inyigisho tumaze igihe kigera mu kwezi twiga, ivuga ngo mbwira ubuhamya bwawe Yesu umwita nde. Wowe Yesu niba umuzi, niba waramwumvise, umwita nde. Twagiye tugira abigisha batandukanye kandi babisobanura mu buryo bwiza, turanyurwa, ariko icyo nakwita nka suteme y'umunsi wa mbere cyangwa y'icyumweru cya mbere, twabonye Yesu nk'umwami n'umucunguzi, cyangwa se Yesu nk'umwami cyangwa Yesu umucunguzi n'umwami. Hari umuntu muzahura numubaza ibya Yesu akubwira ati jewe nzi Yesu wankijije ibyaha, cyangwa se nzi Yesu wapfuye urupfu nakabaye narapfuye. Ari nayo mpamvu we iyo atangiye kumuvuga ibindi ashobora kuba byiyibagije gatoya, akavuga ngo jewe nireba nk'umuntu wari ukwiriye gupfa hagapfa undi mu cyimbo cyanjye. Niyo mpamvu umwigisha wa mbere yaratubwiye ngo Yesu nk'umwami n'umucunguzi twabikura mu iki. Ijambo ry'Imana badusomeye mu Befeso ibice 2, wenda navuga imirongo mikeya, umurongo wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu. Haravuga ngo mwakijijwe kubw'ubuntu, ntabwo ari ukubera imirimo, ngo yarabazuye abari bapfuye bazize ibyaha n'ibicumuro byanyu, ngo natwe kwari uko nguko twagombaga gupfa kimwe nabo, ngo twari nk'abandi twagombaga kugirirwa umujinya kimwe n'abandi benshi. Yesu arareba abona urupfu abantu bagombaga gupfa,
aravuga ngo abangaba nibapfa ntabwo bazicungura, bazapfa birangirira aho ngaho. None reka ngende mfate ibyagombaga kubica mbyishyireho urwo rupfu ndupfe, hanyuma ninzuka nzukane nabo. Ngiki cyo Yesu yakoze mu bugingo bw'umukristo. Haleluya. Amaze kuzuka yaravuze ngo ntabwo bihagije, ahubwo ngo atujyana mu ijuru mu buryo bw'umwuka, atwicaranya na se. Niyo mpamvu umukristo nyakuri araririmba ngo tuzataha. Murabyumva? Ntabwo wataha iw'abandi, ahubwo utaha iwanyu. Ni ukuvuga ngo ijuru abazarijyamo baririmo, bamaze gucungurwa, bamaze gupfa, bapfanye na Yesu bazukana nawe, hanyuma Yesu abajyana mu ijuru mu buryo bw'umwuka, bicaye iburyo bw'Imana Data. Yesu nk'umwami n'umucunguzi wacu. Amen. Hanyuma mu cyumweru cya kabiri twabonye Yesu utwikorera imitwaro. Umuntu mushobora guhura, wamubaza icyo azi kuri Yesu, akakubwira ati jyewe nari nduhijwe n'agahinda, nari narabuze uwo nagatura, nashatse abakansarazi cyangwa se n'ababusikologe, n'ababandi b'inararibonye b'abahanga mu biganiro, nababwira ibyanjye nkaruhukaho gatoya nataha, umutwaro ukaba wa wundi. Ariko Yesu tumaze guhura, imitwaro yanjye yose ayinkuraho, arayikorera. Uwo ni Yesu rero. Yesu icyo ngicyo ajya agikora, akagukiza agahinda, agafata imitwaro yari kuremerere. Ngira ngo muribuka umugabo witwa Mukristo, ubwo yamaraga kumva inkuru y'uko mu gihugu yari atuyemo cyitwa Rimbukiro hagiye kuzaba amakuba, bagatwikwa n'umuriro n'amazuku. Ngo hanyuma acyumva ayo magambo yumva agize umutwaro uremereye cyane, kuko yari afite ibyaha bimuboshye. Yabwiwe ngo nta handi hari ubuhungiro usibye ku musozi Siyoni, ariko agira ikibazo kivuga ngo uwo musozi nzawugeraho gute ko numva ndemererewe. Akimara guhura na Yesu, ngo yageze ku musaraba abona umuntu umeze nk'ubambwe ako kanya, ngo akimukubita amaso yumva wa mutwaro wari umuvunnye cyane, wari umuzitse wikubise hasi. Haleluya. Ngo hanyuma urakoroka uragenda ujya mumva, kuko iyo wahuye na Yesu akagukiza ibyaha, akakubohora, akakubabarira, ubwo ubutandukanye nabyo byiteka. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo uwo Yesu abatuye aba batuwe nyakuri, by'ukuri bidasubirwaho. Haleluya. Kandi niyo mpamvu Yesu yavuze mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Amen. Umuhanuzi Yesaya mu bice 53 nawe yabivuzeho, aravuga ngo uwo nguwo ngo mwaramwumvise, ngo ninde wizeye ibyo twumvise, ngo uwo nguwo twaramwumvise, ngo ariko amaze kugaragara ngo tumubona ntabwo yari afite ishusho yo gukundwa, nta gikundiro yari afite, ngo yakuriye mu bantu ameze nk'ikijegijegi, ngo gusa igihe cyaje kugera ngo agiye gupfa ibyaha byacu nibyo yishyizeho, intimba zacu nizo yikoreye, ngo kandi igihano kimuhesha amahoro cyari kuri twebwe, ngo nubwo twamutekereje yuko yakubiswe n'Imana agacumitwa nayo nk'umunyabyaha, ariko ibyaha byacu nibyo yikoreranye umusaraba kugira ngo tuzabeho. Uyu munsi twe dufite ibyiringiro. Haleluya. Yesu nk'umwami n'umucunguzi wacu. Uyu munsi rero ku cyumweru cya gatatu twarebye Yesu Kristo, Imana iri kumwe natwe muri twe, Imana igendana natwe. Ngira ngo murabyibuka Yesu akimara kuvuka yari afite izina yiswe kera abantu bari batarahishurirwa, ryitwa Emmanuel, risobanura ngo Imana iri kumwe natwe cyangwa Imana iri muri twebwe. Imana igendana n'abantu. Imana yemeye guhinduka umuntu ikazi kaba nk'abantu. Imana yemeye guca bugufi kuri ako kagero ikazi kabana n'abantu. Yesu akemera kuruha, akemera kwangwa, akemera gutukwa kugira ngo azasohoze umugambi w'Imana, ariko yagendeye mu bantu. Imana iri kumwe natwe. Amen. Umwigisha yaduhaye urugero rwiza nakunze mu gitabo cy'Abami ba kabiri. Hari igihe umwami Ahabu yigeze kurwana n'umwami wo muri Siriya witwaga Ben-Hadad. Ben-Hadad yari umwami ukomeye cyane ufite ingabo zikomeye yatoje. Hanyuma igihe kiragera aca umugambi wo gutera Abisirayeli,
cyangwa se umwami w'abayuda witwaga Ahabu. Abateye Ahabu nubwo ibintu by'Imana atabibagamo cyane, ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi zitarondoreka ihitamo gutabara Ahabu. Batsinda Abasiriya barataha. Beni-Hadadi ageze mu rugo yumvise iyo nkuru y'incamugongo yuko batsinzwe, ateranya abantu bari baramugiriye inama yo gutera, arababaza ati ariko kuki mwanyoheje tukajya ku rugamba tutiteguye, byagenze gute, ni ukubera iki? Hanyuma abantu baramushuka, n'ubundi navuga ngo baramushuka, ibyo bamubwiye bibwiraga yuko ari ukuri, ariko baramushuka. Baramubwira batari ku ikibazo, twarwaniye mu misozi kandi Imana y'Abayuda ni Imana izi kurwanira mu misozi, none tuzongere twireme ingamba tujye kubaterera mu kibaya tuzabatsinda. Haleluya. Abasiriya na Beni-Hadadi bafata Imana bayigira akantu, bayigira Imana ifite intege mu misozi, Imana idafite ubutware mu bibaya. Imana nayo iravuga ngo baranshotoye, nubwo ahari ntari mfite umugambi wo kuzatabara Ahabu bitewe n'uwo yari we, bitewe n'uko atubahaga Imana, atagenderaga mu nzira z'Imana. Iravuga ngo kubw'icyo ngicyo nzamutabara, kuko ni Imana yo ku misozi no mu bibaya, ni Imana ishobora byose, ni Imana yo mu mazi no mu muriro, ni Imana ifite ubutware mu kintu cyose wakwisangamo upfa kwitabaza. Umwaka utashye, Beni-Hadadi arongera kuranya ingabo batera Abisirayeli, ariko n'ubundi baratsindwa, barataha, babura icyo bakora kuko basanze Imana bari bashotoye ihari. Imana ishimwe. Baduhaye urundi rugero rwiza, ariko reka mfate n'urundi. Ngira ngo muribuka umugabo witwaga Danieli, wabaye umunyagano akajya i Babuloni kimwe n'abandi basore mu ntambara zabaye, bikaba ngombwa yuko Abisirayeli bajyanwaho iminyago. yasengaga Imana yabwirijwe kuva kera. Ageze i Babuloni akomeza gusenga Imana, kuko yari azi ko nta yindi Mana ikwiriye gusengwa usibye Imana yaremye ijuru n'isi. Hanyuma abantu baza kumugirira ishyari, baragenda bamuteranya n'umwami, bacura umugambi wo kubwira umwami ngo nashyireho itegeko yuko nta yindi Mana igomba gusengwa muri icyo gihe, ahubwo hazajya hasengwa ibishushanyo. Mbese bashyiraho ikintu nakwita nka lockdown yo gusenga. Danieli kuko ni ibintu byari bimurimo inyuma n'imbere, aravuga ngo nta kintu cyambuza gusenga, ndetse ngo yajyaga asenga inshuro 3 nkuko yari asanzwe abigenza, ngo yerekeye i Yerusalemu. Baza kumucunga basanga n'ubundi arakomeza gusenga, yirengagije itegeko ryari ryaragiyeho kugira ngo rimuhitane. Igihano cyari cyarashyizweho kuzarenga kuri iryo tegeko, cyaravugaga ngo uzarirengaho azashyirwa mu mwobo w'intare zimurye. Kari akagambane gakomeye cyane. Ariko Danieli kuko atari afite ikintu na gitoya yishinja imbere y'Imana, aravuga ati nzakomeza nsenge. N'ubundi ntabwo ari ubwa mbere yari imurengeye. Ngira ngo muribuka n'igihe bashyiraho igishushanyo kinini cyane kugira ngo bazagisenge, bazakiramye, arabyanga kimwe n'abandi bari kumwe. Aravuga ngo Imana yandengeye simpitanwe na wa muriro, ahari no mu mwobo w'intare izongera indengere. Bamujugunyamo kubera yuko ryari itegeko risinye riri aho ngaho ry'Abamedi n'Abaperesi ritagomba guhinduka. Aragenda ajya mu mwobo w'intare, intare ngo bazishonjesheje cyane ku buryo mbese ziraryoherwa Danieli. Ariko ageze mu mwobo w'intare asanga intare yo mu muryango wa Dawidi yagezeyo. Haleluya. Kuko ni Imana yo mu mwobo, ni Imana yo mu mazi, ni Imana ya nijoro, ni Imana yo mu muriro, ni Imana y'ahantu hose. Ngiyi Imana ibiri kumwe n'abantu bayo. Uyu munsi tugiye kuganira kuri Yesu utanga icyerekezo. Yesu utanga icyerekezo. Bene data, aya magambo narayatekereje ndavuga ngo ni gute, ni ubuhe buryo bwiza nabasha gusobanura aya magambo ya Yesu utanga icyerekezo. Ntekereza yuko abahuye na Yesu, abagendana na Yesu ubu bamaze gufashwa.
uwashaka yasenga twigendera. Haleluya. Yesu utanga icyerekezo. Navuze ngo wenda nagerageza kubisobanura mu mitwe cyangwa mu dutitles dutatu. Yesu atanga icyerekezo iyo umuntu yahushe intego y'ubuzima bwe. Murabyumva? Yesu atanga icyerekezo iyo umuntu yahushe intego y'ubuzima bwe cyangwa yavuye mu murongo Imana yari yaramuteganije yuko azagenderamo. Mu magambo twasomye mu gitabo cyo Kuva ibice 3 twasomyemo inkuru y'umugabo witwa Mose, Imana imutuma kujya kubohora Abisirayeli. Mose ubundi ntabwo uburyo yavutse ntabwo yagombaga kubaho. Mose yakomokaga ku Bisirayeli bari muri Egiputa. Igihe cyarageze muri Egiputa bagira imitima ihagaze ngo babonaga ubwoko bw'Abisirayeli bari kunguka, bari kuba benshi. Hanyuma bashyiraho umugambi yuko abana b'abahungu bazajya bicwa bataravuka. Ariko ngo hari abaheburayo kazi babiri nabo ngo bakora undi mugambi w'uburyo bazajya babakiza. Bakagenda bakabeshya baterega abagore b'abaheburayo kazi ni abanyembaraga, tujya kuniga abana babo cyangwa se kubica bataravuka tugasanga bamaze kuvuka. Icyo ngicyo mukitubabarira, ariko mukitubabarira, ariko wari umugambi w'Imana. Hanyuma Mose akimara kuvuka ngo yari umwana mwiza cyane, ngo bareba bakabona bene wabo cyangwa se ababyeyi be na mushikiwe witwaga Miriyamu, ngo bareba bakabona azicwa kimwe n'abandi. Bamubohera agatete bamujyana ku nkombe y'uruzi, bavuga bati ahari tugende tuhamushyire, wabona hari umunyembabazi uzahanyura akagenda akamukiza nawe ntapfe kimwe n'abandi, wenda bicwa cyangwa se uwo mugambi ntumusohorezweho. Ni nako byagenze. Agatete baragakora bagashyira ku nkombe y'uruzi. Hanyuma igihe kigeze umukobwa wa Farawo ajya koga kuri urwo ruzi, ngo akabonye agatuma abaje ngo nibagende bamurebera ikintu kiri muri ako kantu kameze nk'agatebo. Bagiye basanga n'umwana urimo utagira uko asa witwa Mose. Hanyuma noneho ngo aramutwara. Mushiki wa Mose yegera uwo mukobwa wa Farawo, atariko uwajya kukurebera mu bantu b'abaheburayo kazi akakurerera uwo mwana. Ngo mushiki wa Mose aragenda areba nyina wa Mose. Mugambi w'Imana. Haleluya. Areba nyina wa Mose aramubwira ngo genda umunderere, namara gukura uzamunzanire. Aramurera, amaze gukura aramumushyira. Mugambi w'Imana. Mose arya ibiryo by'ibwami, yigishwa iby'ibwami, atozwa iby'ibwami. Ariko Mose muri we yari umuheburayo, kuko ngo igihe cyarageraga akajya gusura bene wabo b'abaheburayo. Ngo rero igihe kimwe agiyeyo ngo asanga umuheburayo ari kurwana n'umunyegiputa. Ngo Mose akebaguje abona ntawe umureba, bafata wa munyegiputa baramwisha bamutabaho ngaho. Inkuru ntiyamenyekana. Igihe kindi Mose ngo agiye asanga abaheburayo babiri bari gushyamirana barwana. Ngo arababwira ati ariko birakwiriye yuko kweri mwebwe ubwanyu mwakabaye mukimbirana, muri mu gihugu cy'amahanga, muri amaraso amwe, muri ubwoko bumwe, ubu ibyo mukora birabakwiye. Ngo baramuhindukirana baramubwira ngo mbese urashaka kutugira nka wa munyegiputa wishe? Ngo iyo nkuru iragenda igera ku mwami, ngo agambirira kwica Mose. Mose arahunga. Ahunze ajya mu gihugu cy'Imidiyani ku mutambyi waho witwaga Yetiro, ndetse waje no kuba sebukwe. Mose ahindura ubuzima, atangira kuba umushumba w'intama. Igihe kimwe ngo aragiye intama, ngo yerekeza ku musozi w'Imana witwa Horebu. Haleluya. Buriya hari ahantu Imana iba yarategetse ko tuzahurira nayo. Niyo mpamvu nakwinginga ngo uyu munsi niwumva ijwi ryayo ntiwinangire umutima. Mose ngo ageze kuri uwo musozi, ngo agiye kubona igihuru kiri kwakamo umuriro, ngo ajya kwegera ngo arebe ibyabaye, kuko yabonaga ari ibintu bidasanzwe. Ariko aho ngaho n'Imana yari ihageze ishaka kumuherayo misiyo.
ngo agiye yegereye Imana iramubwira ngo Mose wikwegera aho ngaho kuko naheraho Uwiteka, ngo ahubwo kwetura inkweto zawe mbese wiyeze, kuko iyo uhuye n'Imana bene data, ikintu cya mbere uyibona nk'umuntu wanduye kuko yo ni yera. Haleluya. Mose akuramo inkweto, Imana itangira kumuvugisha, nibwo yamubwiye ngo ubu ngubu numvise kuniha k'ubwoko bwanjye, ngo nibuka n'isezerano nagiranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo, ngo none manuwe kubakiza, ngo none nagira ngo ngutume kuri Farawo. Mose ati karabaye, jewe ndinde wahagarara imbere ya Farawo nkavuga? Jewe ni izihe mbaraga naba mfite? Ariko ntekereza yuko inyuma behind the scenes yari afite n'ikidodo, avuga ati none izina ryanjye ryaba rikiriyo bakangirira nabi. Ariko buri Imana yo ntabwo igihubuka, Imana izi byose. Yari izi yuko hari ibyo yateguye hariya kuri rwa ruhande rundi. Haleluya. Mose atangira kuburana n'Imana, atangira gukirana n'Imana, atangira kugaragaza amadefo afite. Turumva yewe ntabwo nzi kuvuga, ntabwo sindi umuntu uri considerable kameme ku buryo nahagarara imbere ya Farawo ugiye nabakiza ndinde. Imana iramubwira ngo ndaguha ikimenyetso nguha nuko uzabakureyo kandi bakaza kuri uyu musozi bakankorera. Haleluya. Icyo nashaka kubabwira hano ni ikihe? Mose aragira intama za sebukwe Yetiro Imidiyani n'ahandi yaragiraga. We ntekereza ko atatekerezaga yuko ashobora kuzavamo umuntu uzakiza ubwoko bw'Imana. Yumvaga azaragira agasaza akagenda kimwe nuko abandi bagenda, ariko Imana yamubonagamo ibindi, kubera yuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo. Bivuze ngo jewe Imana itaranandema yari izi imirimo nzasohoza, irangije irema igikoresho cyitwa jewe kizayikora. Ntabwo nzi niba mwene data uri ahangaha uri kunyumva uzi icyo Imana yakuremeye. Ntabwo nzi niba ujya ufata akanya ngo utekereze ngo ese ndi mu mugambi w'Imana. Ntabwo nzi niba ujya ufata uwo mwanya ngo utekereze ngo ese Imana yandemeye iki, nagikora gute, nzagisohoza ryari. Ariko uyu munsi numva ijwi ry'Imana ntiwinangire umutima. Haleluya. Hanyuma nanjye ubwanjye natekereje mfata ikigereranyo ntarahura na Kristo, uburyo ubuzima bwanjye bwari akajagari, uburyo ubuzima bwanjye bwari bumeze. Ndavuga ngo koko Yesu atanga icyerekezo cy'ubuzima. Ukicara ukumva nyine uri gutekereza aho uzajya kunywa mu kabari. Ntabwo nabaye umusinzi cyane kuko naretse inzoga nkiri muto, mfite imyaka 19 ku mpamvu za discipline gusa, atari ukwakira Yesu. Mbere yaho nyine nari agasore k'agahungu kivuruguta mu byaha, ariko Imana itangira kuntegura nkiri muto gutyo. Ariko inzoga ntabwo ari cyo cyaha gusa. Jewe nakoze comparison ndeba uburyo nabaga nta ejo hazaza, nta byiringiro, n'ubwoba gusa, none byagenda gutya, none byagenda gutya. Ariko ibyo ni ibyiyumviro by'umuntu utarahura na Yesu. Iyo umaze guhura na Yesu arakubwira ngo ngwino ndaguha icyerekezo cy'ubuzima, ndetse buri ntambwe uzajya utera nzajya mba ndi kumwe nawe. Haleluya. Hanyuma Yesu atanga icyerekezo iyo umuntu arambiwe ibyaha. Hari igihe ubaho abantu baba mu byaha, iyo bakibirimo, iyo bakibyivurugutamo birabaryohera mu by'ukuri. Ariko nyuma gatoya, reka dufate umuntu wabaswe n'ubusinzi cyangwa n'ubusambanyi. Umuntu aragenda akanywa, agasinda, umutwe ukameneka, nta buzima ntaki, bwacya akavuga atari kungubu izi nzoga naziburishwa n'iki kweri cyazinkwa. Ni izihe mbaraga zatuma mbasha kureka inzoga? Ni izihe mbaraga zatuma nanjye mba umuntu uri ku murongo? Ni izihe mbaraga zagarura amahoro mu rugo rwanjye? Kuko byanze bikunze bibuza umutekano mu rugo.
agahora muri ako kantu yibaza ngo ni izihe mbaraga, ariko nyuma akaza kumva amajwi bajya bavuga ngo dawa ya moto ni moto, ngo umuti w'umuriro ngo ni uwundi muriro. Ejo agasubirayo, agahora yibaza, ameze nk'umuntu uri ahantu mu kazitiro yananiwe kuvamo, ariko afite icyifuzo cyo kuvamo. Mu by'ukuri yabuze imbaraga zamukurayo, ariko iyo agize amahirwe agahura na Kristo. Ni nako byagenze ku mugabo witwa Zakayo. Zakayo, ijambo twasomye mu butumwa bwiza bwa Luka ibice 19 uhereye ku murongo wa 1 kugera ku wa 9. Zakayo yarazwi nk'umutunzi, yarazwi nk'umukoresha w'ikoro mukuru, ngo ariko igihe agakomeza kumva amakuru ya Yesu. Amakuru ya Yesu amunyura mu matwi yuko hari umugabo witwa Yesu ubohora, hari umugabo witwa Yesu ukiza, hari umugabo witwa Yesu uhindura amateka, hari umugabo witwa Yesu utanga icyerekezo cy'ubuzima, hari umugabo witwa Yesu ugera mu buzima bwawe akabushepinga, akabuha isura nshya. Hanyuma ngo yumvise yuko azanyura i Yeriko, aravuga ati ariko nanjye wazagenda nkareba uwo Yesu, nanjye nkamwikubitira amaso. Ntabwo nzi imbaraga zamusunikaga zari izihe, ntabwo nzi niba yari afite icyifuzo gikomeye cyo kwihana, cyo kuva muri ako kazitiro, kuko abakoresha b'ikoro muri kiriya gihe ngo bafatwaga nk'abapagane b'inyuma y'abandi. Ni abantu bari bafite icyangiro ku buryo budasanzwe, ku buryo nta jambo yashoboraga kugira haba mu itorero cyangwa n'ahandi, usibye ko bari bafite igitinyiro bahabwa n'amategeko. Mwibuke yuko muri kiriya gihe cyari icy'ubwami bw'abaromani, amafaranga yose begeranyaga bayajyanaga i Roma. Ni ukuvuga ngo bamubonaga igihe cyose nk'umuromani nubwo yari umuheburayo. Ni nayo mpamvu Yesu yasobanuye ngo ariko n'uyu nguyu ngo no mu rubyaro rwa Aburahamu ngo ari mubanzanye kumushaka. Hanyuma Zakayo ngo yumvise Yesu ko azanyura i Yeriko, aragenda agize ibyago ahasanga abantu benshi. Nahoze ntekereza ngo wabona Zakayo yarareshyaga nanjye, ariko jye namubonye ntawe nkingirije. Haleluya. Ariko buriya ngo tugira inzitizi nyinshi cyane zitubuza kureba Yesu. Tugira inzitizi nyinshi cyane wagereranya n'abagabo barebare babuzaga Zakayo kureba Yesu, ariko izo ngizo zose arazidifayinga, aravuga ngo izi ntacyo zimbwengeye kwemera nkore ibidakorwa. Mu ntekereze mwoka byaramo komiseri mukuru wa Israel Revenue Authority y'icyo gihe, cyangwa nashake abe coordinator w'intara, ni umuntu ukomeye, ndababwiza ukuri. Aremera icyubahiro cye akirambika hasi. Sinzi niba inkweto yarazambuye cyangwa yarazuriranye, sinzi niba byaragenze gute, sinzi niba yarasize abwiye umugore, kuko buriya umugore nukora ku cyubahiro cy'umugabo, umugore muzikubitana hasi. Ni ukuri mbabwiza ukuri, ntuzasuzugura umugabo umugore we yumva, uzabyibonera. Sinzi niba yarasize se, icyo ntabwo nakimenya, ariko nzi yuko yirengagije byinshi, aravuga ngo ndashaka kureba Yesu. Haleluya. Yurira igiti ngo Yesu akimubona nawe yumva bimukozeho, kuko igihe cyose Yesu azakubonana inyota yo kumushaka ntabwo azakwirengagiza. Haleluya. Igihe cyose Yesu azabona yuko ufite inzara n'inyota by'uko yaza mu buzima bwawe, ntabwo azakwirengagiza na gatoya. Niyo mpamvu yabwiye Zakayo ngo Zakayo ururuka, uyu munsi ndarari wawe. Haleluya. Zakayo arururuka, ndetse ngo abantu batangira kubyinubira bati mbese Yesu ko twumva ngo areba byose, buriya yayoboye yuko ari umunyabyaha. Arababwira ngo abazima sibo bakeneye umuvuzi, abarwayi nibo bakeneye ubavura, kandi muganga wacu Yesu natanga randevu, iyo uje umukeneye utaha yagukijije. Haleluya. Arababwira ngo naje gushaka icyari cyarazimiye, sinaje gushaka abari bakijijwe, naje gutanga umuti ku barwayi, ntabwo naje gutanga umuti ku batawukeneye. Amen.
hanyuma mwumva uburyo ubuzima bwa Zakayo bwahise buba transformed, bwahise buhinduka surplus. Zakayo ngo akubitanye amaso na Yesu, ngo koko bya bindi abantu bamubonagamo nawe abyibonamo, asanga hari abo yambuye, hari abo yariganije. Aravuga ngo buri muntu wese nambuye ndamukubira inshuro enye ibyo namwambuye. Haleluya. Ngo kandi ikindi cya kabiri, ngo ngiye gutangira ivugabutumwa mu buryo bw'ubufatika, umutungo wanjye ndawukatamo kabiri, ngende mfashe abakene mbabwire ko nahuye na Yesu. Haleluya. Zakayo atangira ivugabutumwa. Iyo ufite inyota, iyo ufite inzara yo guhura na Yesu, ukamubwira ngo Yesu ndagukeneye ngwino mu buzima bwanjye, nukuri byanze bikunze ntabwo ajya yirengagiza umushaka, ahubwo araza mu buzima bwawe kandi koko bikamenyekana. Ubuzima bwawe bugafata indi turunire, bugafata ikindi cyerekezo, kuko Yesu ni umwami mwiza. Nawe ukajya mu gitabo cy'abantu bitwa bahiriwe, ukajya muri ba bandi Yesu avuga ngo abangaba napfanye nabo nzukana nabo, none ndashaka kubajyana mu ijuru, kuko Satani arahari ariko ndashaka kubajyana mu bwiza bw'Imana. Amen. Hanyuma ndangiza, Yesu atanga icyerekezo iyo ibibazo by'ubuzima bikugarije, inzira ikubanye umwijima. Ndagisubiramo. Yesu atanga icyerekezo iyo ibibazo by'ubuzima bikugarije, inzira ikubanye umwijima. Hari umudamu cyangwa se umugore dusanga mu gitabo cy'Itangiriro ibice 21 witwa Hagari. Hagari inkomoko ye yari umunyayegiputakazi, ariko aza kwisanga ari umuja wo mu rugo rwo kwa Aburahamu na Sarayi. Aburahamu na Sarayi kuko bari bafite ikigeragezo cyo kutabyara, igihe kimwe Sarayi aza gushuka Aburahamu ngo nafate Hagari baryamane, ngo ahari azabyara abana ba Hagari bitirirwe Sarayi. Aburahamu nawe yumvira iyo nama, abyarana na Hagari. Ngo ariko akimara gutwita, Hagari bimutera gusuzugura nyirabuja. Nyirabuja bigezaho ngo yumva ntiyabyihanganira, aramubwira ati wowe genda mvira ahangaha, nagushyize hejuru nawe wishyira hejuru, ubwo genda. Ngo afata inzira yo mu butayu yerekeje iwabo. Ngo hari aho yageze yumva biramuyobeye. Namwe murumva umugore utwite, ngo yumvise bimuyobeye aricara agira agahinda ararira. Ngo arize, ngo yumvaga nta muntu ushobora kumubwira ngo ihorere Hagari cyangwa se ngo komera turi kumwe. Ngo ariko agiye kumva yumva marayika w'Uwiteka Imana aramuhamagaye inshuro ebyiri ngo Hagari, Hagari. Ngo arikanga, ngo aravuga ngo mbese nahangaha Imana yahamburira. Niyo mpamvu yise aho hantu ngo ni Jehova Rahayiroyi, ngo Imana indeba. Ngo biramutangaza, ngo ijwi riramubwira ngo nasubira aho yavuye. Ngo asubira mu rugo, noneho aremera aca bugufi. Hari igihe ugenda mu nzira ukaba utareba no muri metero imwe imbere, ukumva gusubira inyuma nabyo nta kintu biri bukugezeho. Wareba iburyo ukabona nta nzira ihari, wareba ibumoso ukabona nta nzira ihari. Na Hagari niko byamugendekeye, ndetse we byanabaye inshuro ebyiri. Ariko ntabwo nshaka kumutinda. Hari undi mugabo witwa Ezira. Ezira yari umwe mu Bisirayeli, nawe bajyanweho ubunyago muri Babuloni, ariko aza kugira umugisha, kuko mu gihe cye umwami witwaga Kuro wayoboraga ubwo bwami, ngo Imana iramusanze imutegeka yuko azayubakira inzu i Yerusalemu, kubaka inzu y'Uwiteka i Yerusalemu. Hanyuma aravuga ngo abazabimfasha n'ubu bwoko bw'Abisirayeli mfite, ngo niyo mpamvu yabahamagara babwira ngo nimushake uko mwakwiyegeranya musubire iwanyu, mugende mujye gukorera Uwiteka. Hanyuma muri Ezira ibice 8 ngo bageze ku kagezi kitwaga Ahava, bumva inkuru ziteye ubwoba yuko imbere hari ibitero, ndetse ntabwo bari bubone inzira yo kugenda. Ngo Ezira aribaza ati ariko ubu noneho ndabigenza gute kwera? Navuye i Babuloni mbwiye umwami ngo amaboko y'Uwiteka Imana yacu
araduhagije, ngo kuko ngo ari kubayishaka ngo abagirire neza. None nasubirayo gute ngo mubwire ngo najye kudushakira ingabo ziduherekeze? Ese naba mvuze ngo Imana yacu yananiwe? Ariko Imana ntabwo iginanirwa. Amen. Ezira ngo bigira inama yo kwiyiriza ubusa iminsi 3 batarya batanywa, abana n'abakuru, amatungo atarya atuhirwa, ngo kugira ngo bayoboze Imana inzira. Ngo Imana nayo yemera kubumvira, ibayobora inzira ikwiriye. Haleluya. Nugera mu nzira ukabona ntufite icyerekezo, ntufite aho kujya, gusubira inyuma nta kintu byakumarira nk'uko byagendekeye Ezira, kujya imbere ahateye ubwoba, uzicara ubaza Imana ngo ese Mana mbigenze gute? Kuko n'Imana itanga icyerekezo. Ndashaka kubaho gatoya ku buhamya bw'ibyatubayeho nk'umuryango. Nababwiye yuko dufite abana 3 b'abahungu n'umukobwa umwe. Umwana wa kabiri wacu wagize imyaka 9, yavukanye ikibazo, yavutse muri 2012, avukana ikibazo tuza kukibona muri 2015. Yavukanye ikibazo mu mutwe, amazi akajya mu nzira y'ijwi ntajye yumva kandi akiyongera. Abaganga birabayobera, turavuza, bidutera ubwoba, bakatubwira bati kandi amazi uko yiyongera nimugira ibyago akagira na contact n'ubwonko, umwana azaba debile. Debile ngira ngo murabyumva, azaba ikigoryi, mbivuze muri terime nyarwanda yenyewe. Muri 2015 baramubaga ngo bakuremo ayo mazi, bashyiremo utwuma tuyanyunyuza tugira ngo umuti urabonetse. Bigeze muri 2017 biranga neza, bamubaga inshuro ya 2. Kubaga inshuro ya 2 ku gice cy'umutwe. Ubwo twahinduye umuganga, twagize gute, twumva icyizere kigenda kizamuka. Bigeze ku mwisho wa 2019 cya kibazo kiragaruka, kandi ubwo umwana uko bamubagaga yamaraga amezi 3 ari mu rugo. Yageze igihe cy'ishuri, yamaraga amezi 3 ari mu rugo, nyina amuragiye nk'uragira itungo, kuko baramubwiraga bati muracunga umwana ntazikubite hasi n'umunsi umwe. Icya kabiri, ntihazagire n'agatonyanga k'amazi kajya mu gutwi. Mu ntekereza ntawe, ariko Yesu ni umwami. Haleluya. Bigeze ku mwisho wa 2019 turicara, twarasenze birumvikana, ariko tuza gutekereza nk'abantu, turavuga ngo ahari ni ikibazo cy'ubuganga bwacu butari ku rwego twishimiye, cyangwa butari ku rwego rwo kuduha igisubizo. Reka dushakisha inzira yo mu Buhinde. Turirukanse, dushatse impapuro, dushatse byose, hafi yo kubibona, kuko icyo gihe umuganga yari yatubwiye ati nibirenga ku itariki 31 z'ukwezi kwa 3 kwa 2020 umwana atabazwe ntihazagira icyo mumbaza. Rwose ibibazo birakomeye, umwana agomba kubagwa. Ubwo tugatekereza tuti se umwana tumusubize kuri cyaki, ni ukuvuga ngo imaze kuba sikire y'imyaka 2, buri myaka 2 bazajya bamubaga, umwana akagira toroma ku rwego ntarabona. Namwe murabyumva. Turirukanse, dushatse ibyangombwa, hafi yo kubibona baraduhamagara kuri immigration bati byabonetse. Tugezeyo bati ntibyabonetse. Ubwo murumva nyine umuntu pressure ni nyinshi cyane, umwana arapfuye. Ku munsi biri buboneke, ndibuka yuko madamu ari we wari wagiye kubireba, ari kureba televiziyo, bati mu Buhinde ingendo zahagaritswe bitewe na covid. Inzira ibaye umwijima, inzira ibaye umwijima neza. Arabimbwira, ndavuga okay, mpita nkontakta kuri Agakane Nairobi, nabo baranyihorera. Ariko sino kunyihorera, hashize nk'iminsi 2 bati ingendo Nairobi zirahagaze. Bigeze ku itariki ndumva ari 21 niba atari 19 z'ukwa 3 bati lockdown mu gihugu, nta kugenda nta kuva iwawe. Inzira itagaragara. Turibaza ngo biragenda gute? Umwana aradupfira mu maso, byibuze tutanamujyanye na Faisal cyangwa n'ahandi ngo apfire kwa muganga, aradupfira mu maso. Ariko Yesu ni mwiza. Haleluya. Ubwo tujya kwa muganga, dusesera, tugira gute, turwana n'abapolisi birumvikana, impapuro turazifite yuko yagomba kujya mu Buhinde, ariko ntibabyumve. Ngira ngo lockdown ya mbere murayizi, cyari ikintu giteye ubwoba, giteye igihunga n'abantu bose, tukabumva, ariko n'ubundi umusonga w'umwana wari mwinshi. Bigeze aho
dufata icyemezo cyo kumujyana Faisal ngo bamubaga ubwo bazongere kumubaga muri 2022. Twari tumaze kumenyera imyaka 2. Tugeze Faisal, muganga aratubwira ati okay, ntekereza ko hari nko kwambira ati kuwa gatatu muzaze tumubage nta kundi. Ahamagaye aho babika ibyuma muri za labo bati twuma tunyunyuza amazi nta turimo. Inzira itagaragara ibaye umwijima gusa. Bukeye yariko mu byukuri numvaga atabagwa, ariko mama akambwira ati ubwo uzi ingaruka zabyo, nkavuga nta kibazo agenda bagwe, nkabyemera igice, nta kundi byari kugenda. Hanyuma noneho tuza, hari umuganga wundi twajyaga kureba, rimwe akatubwira ati ariko ati mukore tuno to exercise murebe uko hari icyo byagira. Bigeze aho mama we amujyanye aramubwira ati madareka nkubwire, manitsa amaboko. Manitsa amaboko, nta kintu nabasha gukora kuri uyu mwana, mutahane. Dutegereje iki? Urupfu. Muganga aramubwira ati ariko hari undi muganga jewe nzi rwose undusha ubushobozi, andusha experience, andusha ibikoresho, wagenda ukareba niba hari icyo yabasha kubamarira. Aramurangira madamu, ubwo mba ndi mu kazi. Agezeyo umuganga kimubona aramubwira ati madamu kufite pressure habaye iki? Aramubwira ati tuza byibuze umbwire, ubashe kumbwira ikibazo ufite, kuko ndabona rwose umeze nka bombe yenda guturika, habaye iki? Ariko ngira ngo namwe murabyumva nk'ababyeyi. Aramutekereza, amubwira histoire y'umwana, amubwira ati madamu ngiye nkurikije ibyo ndi kumva, tuza nzakuvurira umwana. Ikintu cyabaye nk'ikimenyetso cya mbere, mu Buhinde tukimara kubohereza raporo medicale batubwiye ibizamini 2 bazakora, nta wundi muganga wari warabitubwiye hano, ndetse n'uwo wari umwohereje twarabimubwiye ati no gushaka barya amafaranga yanyu y'ubusa, nta kintu bizatanga ibi ngo scaneri y'iki n'ibindi. Ikintu cyabaye ikimenyetso cya mbere, uwo muganga mushya twari tugiye kureba yahise avuga ati nkeneye ibizamini byitwa gutya na gutya, bita bihura na bya bindi byo mu Buhinde, kandi madamu atigeze amubwira yuko babimwandikiye. Atangira kugiramo ka confidence avuga ati ahari byashoboka. Duhita tujya gukoresha ibizamini. Muganga turabimugarurira nyine CD, aravuga ati mbabwize ukuri ibyo nari naketse 100% nibyo. Hari akabyimba kari kwigufu karigabanya ugutwi ugutwi n'umunwa n'amazuru, niko kagiye kaboroka umwuka uraza ugakubitaho ugakora amazi yiyongera. Rero uyu mwana nzamubaga ari amazi nyakuremo, kuko ubundi nabivuze muri make ni inkuru ndende, wenda tuzagira igihe cyo gutanga ubuhamya mu buryo burambuye. Kuko ubundi aho bamubaza inshuro 2 habaye inkovu ikomeye cyane, nacyo cyatinyishaga abaganga, bakavuga bati uyu mwana byanze bikunza azarwaramo kanseri, kuko ni igisebe kigaragara. Ahantu babaza inshuro 2 mu gutwi yari tromiteye ubwoba. Hanyuma muganga aravuga ati madamu nkimara gusoma ibiri kuri CD, ibyo navugaga nawe ngwino birebe nibyo 100% izere yuko umwana wagiye gukira. Aduha umunsi wo kujya kumubaga, aduha umunsi wo kujya gukoresha twa duteste twa mbere, kureba todo coagulation disa, uburyo amavuta amaraso avura n'utundi. Ikintu cyatubereye gitangaza, ku munsi yagiye gukora utwo duteste yarongeye ajya kureba muri bya byuma ngo arebe ko umwana ahagaze, ese y'amazi aracyari uko nayabonye cyangwa yari yongereye. Yagezemo asanga nta mazi yigezemo n'umunsi umwe. Umuganga biramuyobera, aribaza ngo none se ibyo nabonye sibyo? Ajya mu masede, ajya kugira ibyuma se byapfuye, asanga ibyuma byose nibizima. Abwira madamu ati madamu nkubwire, mu gutwi k'umwana wawe hameze nk'uko nawe mu gutwi kwawe hameze, nta kibazo na gito kirimo. Ati cyo koze nk'uko CD zabyerekanye, nzagenda nkuremo cya kibyimba, ubwo solution ibirabonetse forever. Ntabwo birarangira. Buracya hari kuwa 4 umwana bamujyana muri salle d'operation, bamutera ibinya nk'uko bagomba kubitera.
bafunguye basanga nta kibyimba kigeze mu mubiri we. Umuganga aracanganyukirwa aribaza ati aba bantu natereye umwana anesthesie general bashobora no kundega. Araza areba madamu aramubaza bimeze gute byaje, wowe utekereza yuko habaye iki? Madamu aramubwira ati tuza, Imana yadukirije umwana. Haleluya, haleluya. Imana yacu ni Imana yo mu mwijima no mu mucyo. Ngo reka mabwire mbuze uburyo nabisobanura. Iyi nzira itagaragara hakaba mu kabwibwi, Yesu ati gendi kumwe nawe, ntumukureho amaso, ujye umuhanga amaso, ujye umuhanga amaso, ajya arinda umutumbiriye ku manywa na nijoro. Iyi nzira itagaragara hakaba mu kabwibwi, Yesu ati gendi kumwe nawe, ujye umuhanga amaso, ujye umuhanga amaso, ujye umuhanga amaso, ajya arinda umutumbiriye ku manywa na. Umwana wacu Yesu yamugize muzima. Haleluya. Uyu munsi wa none ntabwo nzi ibintu uri kunyuramo ku buryo ubona wenda uri mu mwijima w'inzira. Ntuzi niba wakomeza imbere, inyuma naho nta byiringiro bihari, ibumoso nta byiringiro bihari, n'iburyo nta byiringiro bihari. Ariko nagira ngo nkubwire ahantu hakuri ibyiringiro ni muri Yesu. Amina. Niyo mpamvu nagira ngo uhamagare. Byashoboka yuko nawe uri kwizenguruka, uri muri cercle vicieux wibaza ngo nabigenza gute, ubuzima bwawe nta cyerekezo. Urareba mu mateka yawe ukabona nyine wabuze icyerekezo, ariko Yesu yaguha icyerekezo. Niyo mpamvu naguhamagaraga ngo niba uri muri izo kategori uzamura ibiganza dusenga Imana. Byashoboka yuko ari uburwayi bwabuze solution, ariko Uwiteka ashobora byose. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo Yesu Kristo uko yarari kera n'uyu munsi niko ari, kandi niko azahoraho iteka ryose. Niba yaragiriye imbabazi Zakayo, nawe bya bindi wivurugutagamo mu businzi, mu busambanyi, mu bugambanyi n'ibindi, Yesu yakubohora uyu munsi ukagira intangiriro nshya, akaguha icyerekezo cy'ubuzima bwawe. Zamura ibiganza dusenge. Yaje kunshaka gifite inkovu nyinshi z'amahwa, n'izicumu n'izimbereri, mpimbaza urukundo rwe, nari mu isayo y'ibyaha, aramfata aransayura, nari mu mwijima ukomeye, none aramurikira, none mpora mu mahoro, umutima ni muzima, ariko icyatumye anshungura akankiza sinkizi, nari mu isayo y'ibyaha, aramfata aransayura, nari mu mwijima ukomeye, none
niba ijambo ry'Uwiteka Imana rigukozeho, haguruka ku maguru yawe dusenge, dusaba Imana ikugenderere, dusabe Yesu amurikira ubuzima bwawe, dusabe Yesu aguha icyerekezo cy'ubuzima, dusabe Yesu aguha ibyiringiro, dusabe Yesu akubature, dusabe Yesu agira icyo akora mu buzima bwawe. Nagira ngo ntumire umushumba, nagira ngo dufashe gusengera ubu bwoko. Haramutse hari ushaka kwakira Yesu bwa mbere, rwose ntibigutera isoni. Hari umunsi natwe twahagaze imbere y'iteraniro, turavuga ngo ibyo twagenderagamo turabyanze, twanze ubusinzi n'ubusambanyi, twanze ubugambanyi. Nawe uyu munsi ntugire isoni zo kwegurira Kristo ubuzima bwawe. Yesu aragushaka gutegeye amaboko. Niyo mpamvu avuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe, nimuze munsange ndabaruhura, ngo kuko umutwaro wanjye utaremereye, ngo kandi muzabona uburuhukiro bw'iteka muri jyewe. Nagira ngo pasiteri ngutumire rwose udufashe gusengera ubwoko bw'Uwiteka, umurikire Kristo kuko birakwiriye yuko bafata icyerekezo gishya cy'ubuzima, kuko Yesu atanga icyerekezo cy'ubuzima. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Reka dusenga Imana. Mana yacu, Mana nyiribihe, Mana yumva gusenga kwacu, Mana itari Bayali, Mana itari Aroteme, Mana itari Ashetaroti, Mana itari za mana z'abahivi n'abamori n'abanyakanani n'abagirugashi, Imana ya Isaka na Yakobo, Imana yacu tuzi, twabonye, twumvishije batubwira, ariko ubwacu tukwihurira nawe tukakubona, tukabona imbaraga zawe, tukabona ineza yawe, tukabona gukomera kwawe, tukabona gukora kwawe. Uwiteka Imana yacu, tukabona ukiza indwara, tukabona ukiza indwara z'umubiri, tukabona ukiza indwara z'ibyaha, tukabona uhindura amateka, tukabona uri Imana koko. Uyu mwanya data turagushimye, turagushimye mu izina ryawe rikomeye. Tugushimiye yuko udukundiye, tugushimiye yuko twemereye Mwami Yesu Kristo tugahagarara gutya mu iteraniro, tukicara muri iri teraniro. Uwiteka Imana yacu, mu izina ryawe turaguhamagaye Mana, mu izina ryawe Mana. Ubwoko bwawe, abana bawe, abakobwa, abasore, abagabo, abadamu, Mwami Imana yacu, nukuri bakozwe ku mutima Uwiteka Imana, kuko bagushaka, kuko bashaka kubona icyubahiro cyawe kigaragara ku buzima bwabo. Mwami Imana yacu, nkuko natwe watwiritse, ndagusabye kugira ngo Mana icyubahiro cyawe kigaragare muri iri teraniro, imbaraga zawe zigaragare ku bantu bose Mwami bakwizeye, ari abahagurutse, ari n'abatabishoboye. Mwami Imana yacu, kuva uyu munsi uhindura amateka, urema ubuzima bushya, urema ubugingo bushya, urema icyerekezo gishya, kuko uri Imana igitanga icyerekezo cyabuze. Mwami Yesu Kristo, abantu barabaye imbata, ukababatura, ukabagira ibyaremwe bishya, ukabagira abana b'abaragwa ndetse abaragwa ubugingo bw'iteka. Turagushimiye rero, uhimbazwe Mana, uhimbazwe Mana data wa twese. Turasenze data mwiza ngo amajwi yose ya Satani y'urucantege abuze ibyiringiro yose atsindwe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Wowe Mwami w'abami, uhagarare n'ubwoko bwawe, wiheshe icyubahiro, uhimbazwe kuko uri Uwiteka. Turagushimye, turagushimye, turagushimye kubyo ukoze muri iri teraniro, turagushimye kubyo ukoze ku buzima bw'abana bawe, turagushimye kuko uri kwizerwa. Wumve gusenga kwacu, wumve gusenga kwacu, icyubahiro ni icyawe. Tusabye twiringiye Imana yacu ishobora byose, mu izina rya Kristo Yesu Mwami n'umukiza wacu, amen.